turebera Mana turebera twebwe aho tutareba Mana turebera Mana turebera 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 twebwe aho tutareba Mana turebera Mana turebera aho tutareba Mana turebera aho tutareba Mana turebera aho tutareba Mana turebera twebwe aho tutareba Mana turebera aho tutareba Mana turebera twebwe aho tutareba Mana turebera aho tutareba Amina haleluya Mana ishimwe Haleluya Haleluya Amen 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 Mana ishimwe Mana ishimwe Amen Haleluya Amen Mfite amatsiko yo kuzigerera mu gihugu cyo mu ijuru Mwami Yesu yasize avuze yuko ari amazu Mfite amatsiko yo kuzigerera mu gihugu cyo mu ijuru Mwami Yesu yasize avuze yuko ari amazu Mfite amatsiko yo kuzigerera mu gihugu cyo mu ijuru Mwami Yesu yasize avuze yuko ari amazu Tabagizwa abagizwe icyo gihugu Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukundo Zatabagizwa abagizwe icyo gihugu Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukundo Haleluya Amen. Mana ishimwe Mana y'igicubahiro Yemwe bagenzi uhora mwitegura igihe kirageze wowe wanduye nagumye yandura ntawe uwezwa niyezwe Yemwe bagenzi uhora mwitegura igihe kirageze kandi uwanduye nagumye yandura ntawe uwezwa niyezwe Yemwe bagenzi uhora mwitegura igihe kirageze kandi uwanduye nagumye yandura ntawe uwezwa niyezwe Zatabagizwa Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukumbuzi Zatamanyizwa bambagizwe icyo gihugu Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukumbuzi Zatamanyizwa bambagizwe icyo gihugu Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukumbuzi Zatamanyizwa bambagizwe icyo gihugu Zaramukanya amukanya n'abaho bose izashira urukumbuzi
n'urukumbuzi tuzashira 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 tuzashira n'urukumbuzi tuzashira tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'ukuri tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi nzatambagizwa tambagizwa icyo gihugu ramukanya n'abaho bose tuzashira n'urukumbuzi tambagizwa icyo gihugu ramukanya n'abaho bose tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi turi kumwe tuzashira n'urukumbuzi tuzashira n'urukumbuzi twicaye mu iteraniro ry'abera tuzashira n'urukumbuzi bene data mukomere. haleluya Amen. Imana ishimwe cyane korari Alpha kandi Imana ibahereza umugisha baba bari kudukumbuza bya bihe barimo badukumbuza ko nitugerayo tuzashirana urukumbuzi. Hari igihugu ufite uwawe hirya kure mu bihugu bya kure cyangwa se usibye no kuba ari kure unamufite mu yindi ntara rimwe na rimwe n'ubushobozi bwo kumugeraho bukabura, ariko nitugera mu ijuru urukumbuzi ntakongera gukumburana, ni hahandi tuzabana kandi mu rukundo rwinshi mu munezero. Ndakwifuriza kuzaba uriyo kandi nawe unyifurize kuzaba ndiyo, aho tuzaba tumeze neza tunezerewe cyane. Imana rero ihereza umugisha korari Alpha kandi Imana ibagure cyane cyane. Haleluya, amen. Imana ishimwe cyane. Turanezerewe hamwe n'abadukurikiye, ndabizi ko namwe munezerewe. Ni wa mwanya mwiza rero aho Imana iba yavuze ngo reka kuri uyu munsi abana banje mbapfunyikire impamba yitwa inkomezi, dore imbere ntabwo hameze neza ntihabona, ribabere itabaza ribamurikira amanywa na nijoro. Hanyuma idukunze urwo rukundo n'ibi bihe nicyo cyatumye twoherereza Bishop, ngira ngo muri kumubona, kugira ngo aza tugezeho iyo mpamba. Agiye kuganira natwe, muraza kuba muri kubonana nimero zo guhamagara, aha biremewe ku buhanga bw'ibyuma bazidukubitireho. Tugiye kuganira, agiye kutwigisha ijambo ry'Imana uko yabiteguye, ariko kandi mwemerewe guhamagara mukavuga ngo ibi sindi kubyumva neza. Nanjye ndaba ndi hafi aha ngaha kugira ngo tuze noneho tuganire na Bishop uko Imana yamudutumyeho. Ntabwo rero mbatindira, reka ntangire nkwakira mukozi w'Imana. Akoze cyane. Yego. Hanyuma nk'uko Imana yabahaye ubutumwa mwemeye kuyitaba muri bazima nk'uko twatangiranye na korari Alpha tubivuga, mutugezeho impamba y'uyu munsi. Abanyarwanda biteguye kubumva ndetse no kuganira namwe no kubabaza ibyo batumva neza. Murakoze cyane, turabashimiye munyamakuru kandi turashimira n'ubuyobozi bwa BTV umwanya mwaduhaye, ndetse ndanashimira cyane na korari Alpha bamaze kutugezaho
ijambo ry'Imana mu ndirimbo. Turanezerewe rero muri kano kanya kuba turi aha ngaha twaje kuvuga Yesu, twaje kuvuga Imana. Haleluya. Uyu munsi ni ku cyumweru tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10, ni umunsi w'amateka, ni umunsi twavuga mu mateka ya korali Arufa udasanzwe. Haleluya. Imana burya ijya ibikora neza kandi ikabikorera igihe. Mbere yo kugira icyo tuvuga cyangwa se ibindi, nyuma yo gushimira ubuyobozi bwa BTV ndetse no gushimira n'uyu munyamakuru watwakiriye Aloyizi, reka tujye imbere y'Imana dusenge. Mana Data, turagushimye turaguhimbaje. Uri Imana nziza, uri Imana ihora itureberera amanywa n'ijoro, uri Imana ihora itwitaho. Umwanya nk'uyu nguyu abana bawe tugushime yuko watwemereye tukagera aha ngaha. Twashyitse aha ngaha tuje kuvuga Imana, twashyitse aha ngaha tuje kuvuga gukomera kwawe Data. Mwami Imana, twabonye ibitangaza byawe, twabonye Mwami gukomera kwawe. Ubwo twavaga mu rugo tuza aha ngaha wagendanye natwe dushyika aha ngaha amahoro. Ibyo ngibyo ubishimirwe. Mwami Imana, tugeze mu mwanya wo kumva ijambo ryawe. Nyemerera mvuge ngo ibitavuga Imana byose nibiceceke mu izina rya Yesu Kristo. Hagaragara imbaraga zawe, hagaragara icyubahiro cyawe, hagaragara gukomera kwawe. Kandi Mwami Imana ikomeye, ijambo ryawe tugiye kumva ribe riherekejwe na Mwuka Wera. Abaritega amatwi, abari buze kuryumva, ribashe kubahindura Data, rigira ibyo bihindura mu buzima bwabo. Turabizi hari abaduteza amatwi mu bice byose by'isi, hari abari muri Amerika y'Amajyepfo, hari abari muri Amerika y'Amajyaruguru, hari abari muri Aziya, hari abari muri Afurika, hari abari muri Australia. Abo bose turabasengeye Mwami Imana ikomeye, ndetse n'abari mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali. Mwuka Wera reka amanuke aganze. Kandi Mwami Imana ikomeye, ijambo ryawe ritubwira yuko 2 cyangwa 3 aho bateraniye umanuka ukabana nabo. Twe rero turenze uwo mubare n'isi yose. Urakoze Mwami wacu, Mana yacu, urakoze nshuti idahemuka, urakoze nshuti itadutererana. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen. Haleluya. Uyu munsi ni umunsi w'umugisha. Twagiriwe ubuntu bwo kuba imbere y'Imana ndetse no kuba muri studio za BTV. Twaje kuvuga Imana yacu, twaje kuvuga gukomera kw'Imana yacu, twaje kuvuga imirimo n'ibitangaza Imana ikora. Haleluya. Ni n'umunsi w'ibyishimo nanone, twongerewe umunsi wo kubaho, twongererwa ukwezi ko kubaho. Mu by'ukuri hari benshi batariho, hari benshi bitabye Imana, hari benshi batakibarirwa mu mwuka w'abazima kuri ino si, ariko twebwe Imana yabyemeye kugira tuze tuvuge ubutumwa bwiza. Yesu nashimwe cyane. Uyu munsi ijambo Imana yadushyize ku mutima tugiye kuganiraho ni ijambo ryuzuye amavuta, ni ijambo ryiza cyane rivuga ngo ese ni iki wakora ngo ubane n'Imana neza. Yesu nashimwe. Ni iki kintu wakora kugira ngo ubane n'Imana neza? Ni iki cyakubwira ko ubanye n'Imana neza? Ese ni iki wabasha kwereka abantu n'Imana yuko ubanye nayo neza? Kubana n'Imana neza ni ishingiro ry'ubuzima bwa muntu, cyane cyane abizeye Yesu Kristo bakamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Haleluya. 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 Iyi nsanganyamatsiko rero mushobora kwibaza mutese ninde ugiye kuyivuga? Ese muri bantu ki bari hano muri studio zino televiziyo? Ngewe nitwa Bishop Nzayisenga Antoine, ndi docteur mu by'iyobokamana mu gashami ka Christian Education. Nyobora itorero ryitwa Worldwide Anglican Church, nkaba ndi kumwe na korali Arufa dufatanya umurimo muri iryo torero. Tukaba turi itorero twahamagariwe kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza muri iki gihugu cy'u Rwanda, tuvuge ubutumwa bwiza ku isi yose. Haleluya. Niyo mpamvu rero turi aha ngaha twaje kugira ngo tuganire kuri iryo jambo ry'Imana Imana yaduhaye. Nkuko nari ndimo mbabwira ngo ni iki wakora kugira ngo umenye ko ubanye n'Imana neza. Mu by'ukuri umuntu ajya abana n'abandi, ndetse umuntu akagira inshuti zitandukanye, ariko nubwo tugira inshuti zitandukanye cyangwa tukagira abantu batandukanye, icy'ingenzi ni ukumenya uko ubanye nabo. Kristo nashimwe. Amen. Imibanire myiza rero y'umuntu n'Imana izana ubusabane bwuzuye hagati y'abantu n'Imana, ndetse bikazana imico myiza mu bantu n'abandi. Wowe uduteze amatwi
waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda, waba uri ku mugabane wa Afurika, ndabizi hari benshi baduteze amatwi, hari abari Bugande, hari abari muri Kenya, hari abari muri Tanzania, muri Kongo ndabizi, hari abari muri Indonesia, hari abari muri Amerika. Ndabizi iki kiganiro cyangwa se iki kibwirizwa gikurikiwe n'abantu benshi cyane. Rero mwe mwese muduteze amatwi, ni ukuvuga ngo imibanire myiza y'abantu n'Imana ituma hagati y'abantu bwabo nabo habaho ubuzima bwiza, cyangwa se hakabaho ubuzima ndetse n'ubusabane byuzuye. Iyo byuzuye rero biba ari nta gice kirimo. Yesu nashimwe. Ibyo nanone bituzanira imico myiza, imico myiza mu bantu n'abandi. Abantu iyo bafite imico myiza, abantu iyo barangwa n'imico myiza, bahindura naho bari. Njya nkunda intego y'itorero ryacu uvuga ngo hinduka ubu umwigishwa wa Yesu Kristo. Numara guhinduka, uhindura aho uri, numara guhindura aho uri, ugenda uhindura abandi, nabo bagende bahindure abandi. Haleluya. Kuko ntago wahindura abandi wowe utabanje guhinduka. Iyo wamaze guhinduka rero muri wowe, n'ibindi byose birikora. Iyo ni nayo nshingano Kristo yadusigiye, avuga ngo nuko mugende mu mahanga yose, mubwiriza abantu bose ubutumwa bwiza. Abazemera bakihana muzababatize. Haleluya. Natwe rero nukuvuga ngo mw'iki gihe twahamagariwe kugira ngo tubashe kuvuga ubutumwa bwiza. Abadukurikiye rero ndagira ngo tugendane, turi buze kuza kubona icyanditswe, iki cyanditswe turi buze kuza kubona n'ibikiranga muri Bibiliya, cyangwa se aho turi buze kuza kugenda dusoma n'amagambo ari muri Bibiliya aherekeza iki cyanditswe. Bavandimwe kandi bakundwa mu Mwami Yesu, hari ibihe biza bikagora abantu ndetse bikabananiza, inshuro nyinshi bikabaca imbaraga. Ibyo bintu ndetse rimwe na rimwe biraza bikananiza ibyo twari twiringiye, ibyo umuntu yabaga yiringiye yishingikirijeho. Rimwe na rimwe hari igihe umuntu afite ibyo yiringiye akavuga ati ibi ngibi nibyo binkomeje, ibi ngibi nibyo imbaraga zanjye ziriho. Muri ibyo ngibyo dushobora kuvuga ubwenge. Ashobora kuba afite ubwenge, ari dogiteri nk'uko nyine natwe tubivuga, sibye ko ngewe ntirata ko ndi dogiteri, nirata yuko Imana yampaye iyo doktora kugira ngo mbashe kuyikoresha mu ivugabutumwa. Ntago amashuri ndetse n'ubwenge n'ibiki dufite, ibyo ngibyo ntacyo byatugezaho tudafite Kristo. Kugira Kristo nicyo cya mbere. Hari inararibonye, ibyo bita experience cyangwa se experience mu rurimi rw'igifaransa. Experience cyangwa se inararibonye ushobora kuyubakira ukavuga uti rwose nyubakiyeho ndakomeye. Hari ukuba umuntu azwi, ubwo ndimo ndavuga bya bintu ushobora kuvuga uti ibi ngibi ndabifite byanga binoga ndakomeye. Kuba uzwi cyangwa se uri umusitari, hari uburanga n'ubwiza. Hari igihe umuntu afite ubwiza, afite uburanga, ugasanga ibyo ngibyo abyubakiyeho cyane, akumva yuko nyine bitumye akomera. Hari imiryango abantu bakomokamo, family z'abantu cyangwa se aho umuntu avuka, ukafite umuryango ukomeye cyane, umuryango ukavuga uti ibyo ari byo byose umuryango uzansapotinga cyangwa se umuryango uranshyigikiye, ntacyo ushobora kuwuburana. Hari amashuri, ayo nayo sinatinya kuyavugaho cyangwa se nayo nayateguyeho. Hari n'ubutunzi ndetse n'ibindi. Ibintu byose bishobora gutuma umuntu yumva yuko akomeye, akumva yuko muri we ahagaze neza. Aha rero ntabwo ibi ngibi byagutabara, nta nubwo ibi ngibi byakwereka ko ubanye n'Imana. Yesu nashimwe. Aha nta rindi rembo ryo gutabarwa riba risigaye uretse ko buri wese atakira Imana ye. Nk'uko nabivuze haruguru, hari igihe ibi byose uhura n'ikintu kikaza ukabona kirabirusha ubushobozi. Iyo rero kibirushije ubushobozi, yaba bwa bwenge, yaba inararibonye, kwa kuba uzwi, kwa kuba ufite ubwiza, wa muryango ukomeye cyane, ya mashuri, bwa butunzi, ibyo byose iyo binaniwe, Yesu nashimwe. Iyo binaniwe bidashobora kugutabara, ikiba gikurikiyeho nuko utakira Imana yonyine. Iyo rero niyo twaje kuvuga uyu munsi wa none. Iyo niyo ngira ngo nkubwire, kuko niyo itabara, itagize icyo yitaho, ititaye ngo ufite ibi n'ibi, ititaye ngo urakomoka hanaha, ititaye ngo ufite impapuro zimeze gutya, ititaye ngo ufite inararibonye imeze gutya na gutya. Yesu nashimwe. Iyo niyo turimo tuvuga. Reka dufate urugero, tujye mu byanditswe byera, turebe muri Bibiliya icyo hatubwira. Uyu munsi turi buze kuza gusoma
mu gitabo cy'umuhanuzi Yona. Igitabo cy'umuhanuzi Yona, ibi byose nari ndimo mvuga turabisanga mu cyanditswe kiri mu gitabo cy'umuhanuzi Yona. Igice ni icya mbere, turahera ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 11, niho turi buze kugenda twibanda. Igitabo cy'umuhanuzi Yona, igice ni icya mbere, umurongo wa mbere kugera ku wa 11. Turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yona cyangwa se Jona chapter 1 verse 1 up to 11. Jona chapter 1 verse 1 up to 11. Aha turabona challenges cyangwa se problems Jona cyangwa Yona yahuye nabyo. Igitabo cy'umuhanuzi Yona igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku wa 10, reka dusome. Yona yanga gutumwa, umuyaga ukabakubira mu nyanja. Ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yona mwene Amitayi, riramubwira riti, haguruka ujye i Nineve, wa murwa munini, uwuburire kuko ibyaha byabo byirundanyirije bikagera imbere yanjye. Ariko Yona arahaguruka ngo acikire i Tarushishi, ahunga Uwiteka, amanukana i Yopa, abona inkuge ijya i Tarushishi, maze atanga ihoro, ajya mu nkuge ngo ajyane n'abandi i Tarushishi, ahunga Uwiteka. Maze Uwiteka yohereza umuyaga mwinshi mu nyanja. Mu nyanja haba ishuheri ikomeye, inkuge yenda ikumeneka. Abasare baterwa n'ubwoba, umuntu wese atakambira ikigirwamana cye. Ibintu bari batwaye mu nkuge babijugunya mu nyanja ngo boroshye inkuge. Ariko Yona we yari mu nkuge hasi cyane, aryamye yisinziriye. Umurongo wa 6, nuko umutware w'inkuge azaho ari aramubaza ati, wabaye ute wa munyabitotsi we? Byuka utakira Imana yawe, ahari Imana yawe yatwibuka ntiturimbuke. Bose baravugana bati, nimuze dufinde tumenye utumye dutezwa ibi byago. Nuko barafinda, bufindo bwerekana Yona. Baherako baramubaza bati, tubwire utumye dutezwa ibi byago, tubwire utumye dutezwa ibi byago. Ukora murimo ki? Uraturuka he? Uri mu kihe gihugu? Uri bwoko ki? Arabasubiza ati, ndi umuheburayo, nubaha Uwiteka Imana yo mu ijuru, yaremye inyanja n'ubutaka. Maze abantu bafatwa n'ubwoba bwinshi, baramubaza bati, ibyo ukoze ibi ni ibiki? Kuko abo bagabo bari bamenye ko ahunze Uwiteka, kuko yari abibabwiye. Murongo wa 11, baramubaza bati, tugire dute ngo inyanja iduturize? Kuko inyanja yiyongeraga kwihindukiza. Twakire neza ijambo ry'Imana.